ikaze Flight Official guhaye ikaze wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu. Imana iguha umugisha ndetse ikomeze bane nawe nkubwira ngo warakoze cyane gukora subscribe, ndetse nawe niba utarayikora nagushishikariza kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro tukugezaho umunsi ku wundi. Aha ngenda nkubwira buri kimwe cyose ufite kumenya, buri kimwe cyose ufite kwiga ukamenya, ngira ngo ngire abahungu batinya gutereta rwose. Ntabwo ari wowe wenyine ubitinya, ndetse ntabwo ari wowe wenyine ufite iki kibazo. Ugihuriyeho n'abahungu benshi cyane, ugihuriyeho n'abandi bantu benshi cyane, ariko hari igihe uba wumva ufite ubwoba bwo gutereta umukobwa ariko ntabwo uzi impamvu ubu bwoba ubugira. Niyo mpamvu ndi hano kugira ngo usobanurire ibyo amatwi batigeze yumva asobanukirwa, cyangwa se icyo wowe utaramenya. Harimo rero gutinya guterwa indobo. Buriya impamvu abasore ubona hari abasore batinya gutereta cyane nuko uriya guterwa indobo ni ikintu kibabaza cyane, ndetse ni ikintu kiryana cyane. Ngiye kukubwira rero impamvu abasore bamwe batinya gutereta, harimo no guterwa indobo. Nicyo kintu ngiye kuza ngagusobanurira kugira ngo tujyane neza akantu ku kandi. Rero umuntu iyo mumaze igihe kinini muganira, ubucuti mufitanye rwose ni bwiza kandi bumeze neza ku rwego rushimishije, ariko nubwo umaze igihe kinini umuganiriza, cyangwa se umaze igihe kinini utangira kugenda umuganiriza, ugenda umwiyumvamo, ubibona uko nawe ashobora kuba agukunda, akajya kubwira utugambo tumwe na tumwe, avuga ati uyu muntu koko kubera igihe tumaranye ashobora kuba nkunda, ukamukunda cyane. Wowe uzi neza ko agukunda, ariko ukabura aho uhera ubimubwira, ukabura aho uhera umubwira ko umukunda. Wenda ukabona n'utumenyetso rimwe na rimwe arimo aratutwereka, ukavuga ati umukobwa ashobora kuba nkunda, ariko mu by'ukuri ukabura uburyo ubimubwira. Se kuki iki kibazo abatipe benshi bakunda kukigira? Kuki abantu bose bakunda kukigira, ndetse n'abandi utarakigize cyangwa se umwe utakigira? Hariho abatipe nyine baba bavugiraho of course akagukunda bwa ati nagukunze, of course agahita bikubwirira aho ngaho. Ariko hari abandi batinya iki kintu cyo kubwira ngo umuntu aramukunda, bitewe nuko bafite ubwoba bw'uko bagiye kumutera indobo, cyangwa se atarishimira impamvu amubwiye ko amukunda, kandi mu by'ukuri nta kintu byari kumutwara. Rero bamwe mu basore batinya gusaba urukundo kubera ibintu byinshi bigiye bitandukanye, birimo gutinya guterwa indobo, gutinya ubushuti bari bafitanye ko bwakangirika se cyangwa bugahita burangirira aho ngaho, iby'urukundo bidashobotse. Ibyo rero urumva ko ni ibintu biba bigiye bitandukanye cyane. Kutigirira icyizere rero n'ibindi ni ibintu bishobora gutuma utabwira umukobwa kumukunda. Dore impamvu rero zishobora gutuma umusore atinya kubwira umukobwa ko amukunda, ni izi ngizi ngiye kugusobanurira, maze wumve nawe niba izi mpamvu uzigira, cyangwa se niba uri umukobwa wumve niba sheri wawe kuko ashobora kuba agukunda ariko kubera aka kantu akaba atabizi. Iyi mpamvu ya mbere rero nk'uko nakubwiye ni uguterwa indobo. Burya impamvu ya mbere irenze izindi zose, impamvu umusore ituma atabwira umukobwa ko amukunda rwose ni indobo aba azi ngo agiye guterwa indobo. Impamvu rero yibanze itera abasore gutinya gutereta ni ubwoba bwo guhakanira ugaterwa indobo. Birababaza cyane, guterwa indobo birababaza cyane, ndetse nta muntu n'umwe uba ushaka ko bimubaho. Buri wese rero ajya gutereta umukobwa yizeye ko igisubizo ari yego, nyamara atari ko burya biri buze kugenda bigasiga agize igikomere cyane kandi gikomeye. Ubwoba rero bwo guhakanirwa nibwo bushobora gutuma umusore afite ubwoba bwo gusaba umukobwa ko amukunda. Ikindi kintu cya kabiri, umusore utinya gutereta umukobwa se, cyangwa impamvu ashobora gutinya kubwira umukobwa ko amukunda, nuko utigirira icyizere. Rimwe na rimwe rero kuba umugabo, kuba umusore, bisaba kuba uri umuntu wigirira icyizere. Kujya gutereta umukobwa bisaba kuba ufite icyizere muri wowe cy'uko umukobwa ugiye gutereta arakwemera, cy'uko umukobwa ugiye gutereta uri proud yawe, ukabanza ukigirira icyizere. Umusore utigirira icyizere usanga agorwa n'ibintu byinshi bitandukanye, cyane cyane gukora ibintu bishya mu buzima, kuko ahora atekereza ko nta bushobozi bwo kubikora neza afite. Ni muri urwo rwego rero usanga abasore batigirira icyizere, baba bafite ubwoba bwinshi cyane bukabije, bumva ko batari ku rwego rwo gutereta umukobwa runaka, bigatuma nyine batinya gutereta. Icyizere rero urumva ko ni ikintu cya mbere wowe umusore ugomba kuba ufite kandi ugomba kugira. Niba utifitiye icyizere rero mubwije ukuri ko nta mukobwa ushobora gutereta, ndetse
ndetse no watereta ntabwo ushobora kukwemera kuko niyo akurebye abona ko utifitiye icyizere. Gutinya gutakaza inshuti, akenshi iyo ufite umukobwa w'inshuti yawe mwarimo muri inshuti wenda nta bintu by'inkondo byari birimo, ariko bitewe n'ukuntu mugenda mwitwaranaho agatima kakagenda gatera ugashiduka wamukunze. Hari igihe rero utekereza ko nimubwira ko mukunda ashobora kuza kunyanga n'ubucuti twari dufitanye bukaza kurangira. Ibi rero akenshi iyo ubwiye umukobwa ko umukunda nyamara iby'urukundo ntibikunde, usanga ubucuti mwari mufitanye bumera nk'aho bujemo agatotsi rwose, uburyo mwavuganaga bugahinduka ndetse bigasaba nk'aho utari wa muntu nyine wari usanzwe uzi. Urumva ko rero ibi ni ibindi bintu cyane abasore rero bamwe rero batinya gutereta abakobwa b'inshuti zabo nubwo baba babakunda, cyane bitewe n'uko batinya ko mu gihe bidashobotse ko bakundana ubucuti bwabo bwakangirika se cyangwa ubucuti bwabo bwahagarara. Burya iri nacyo ni ikindi kintu. Ikindi ni ukugira isoni. Burya musore wanjye, isoni nazo zishobora gutuma udatereta umukobwa, isoni zishobora gutuma utabwira umukobwa ko umukunda, ariko burya nta mugabo wo kugira isoni. Mbese ubwo niba ugira isoni zo kubwira umukobwa ko umukunda, urumva bizagenda bite? Isoni rero ni ikindi kintu gishobora gutuma udatereta umukobwa se cyangwa utamubwira ko umukunda. Nubwo rero bidakunze kubaho, hari abasore benshi bagira amasoni ndetse cyane baba batarashobora kuvugisha umukobwa neza rwose, akaba atarashobora kuvugisha umukobwa neza amureba mu maso, akaba rero ntabwo baba biyumvisha ko bahera bajya kubwira umukobwa ko bamukunda, dore ko no gutangiza ikiganiro ubwabo biba bibagoye cyane. Biba bitangaje rero ko umuntu w'umusore arimo aganira n'umukobwa kandi ngo ari kumutereta, ariko ukabona kujya yirebera hasi, ukabona yirebera utwatsi. Musore wanjye, nakubwiye ukuntu ushobora gutereta umukobwa, kandi umukobwa akagukunda. Wigira isoni rero. Isoni rero ziri mu kintu zishobora gutuma udatereta umukobwa kandi umukobwa umwemeze ngo umubwire ko umukunda. Niba uri umusore ukaba uri kunyumva rero, ukaba ugira utuntu tw'amasoni, ukaba ukunda umukobwa ariko ukaba warabuze kumubwira ko umukunda, iki nicyo gihe ngo isoni uzishyire hasi ubundi umubwire ko umukunda. Kutamenya neza niba amarangamutima y'umukobwa ushaka gukunda koko ko arayanyaye. Abasore benshi rero batinya guhubukira gutereta, bibaza koko niba amarangamutima bari kwiyumvamo arayanyayo cyangwa se ari agahararo. Hari ikintu ukwiye kumenya cyo gutandukanya agahararo ndetse n'amarangamutima even n'urukundo. Ibi bifitanye isano rero no kuba baba bibaza bati uyu mukobwa ndamukunda by'ukuri koko, cyangwa no kumuharara biraho cyangwa n'irari. Ibi bigatuma rero batinya kujya mu rukundo bahubutse kuko baba batinya ko bazicuza. Numva ko rero ibi ni ibindi bintu cyane. Ikindi kintu ugomba kumenya, ubwoba bwo kongera kubabazwa mu rukundo. Rimwe na rimwe iyo wabashije kubabazwa mu rukundo, wenda wakundanye n'umuntu ariko urukundo ntirwagenda neza, hazamo akantu ko kubabara. Rimwe na rimwe rero iyo wababaye bituma cyangwa se bituma nanone utakongera kubwira umukobwa ko umukunda, kuko utekereza ko ibyo uwa mbere yagukoreye n'undi ari ubyo azagukora. Ariko burya abasore benshi basanga gutereta kubera ibikomere bagiye bahura nabyo mu rukundo. Urugero, niba wenda umusore yarakundanye n'umukobwa nyuma agasanga yaramubeshyaga, ibi bintu biraryana cyane. Ibi bishobora rero kumubuza cyane kugeza aho atakizera mu rukundo, akumva ko byarangiye, bikaba byanatuma uhora afite ubwoba bwo kutazigera kubabazwa mu rukundo nanone. Ibi rero bishobora gutuma umusore atinya kongera kugirira umukobwa kugira ngo ayimve umukobwa amuterete. Ibi rero ndagira ngo ubwire ngo niba warababajwe mu rukundo, ntabwo kubabazwa mu rukundo bisobanuye ko ubuzima bwawe bwose bubabaye. Ufite ubuzima bwawe ndetse ufite n'ihumure ugomba kugira ngo wongere uryoherwe mu rukundo. Ndaje nanone kuri YouTube channel ntazi ngo ikiganiro cy'uburyo noneho niba umuntu yarakubabaje, uburyo ushobora kugaruka ukaza mu rukundo bisanzwe. Ikindi rero ni ukutagira uburambe. Ibi nabyo bishobora gutuma utabwira umukobwa ko umukunda kubera kutagira uburambe mu gutereta se, cyangwa kubera ko uri wa musore nyine ariko ugitangira gutereta. Abasore bose ibi ngibi bibabaho. Iyo umusore uri gutereta bwa mbere biba bigoye cyane, ntabwo umenya niba koko umukobwa, ntabwo usobanukirwa koko umukobwa, nta nubwo
ushobora kubwira umukobwa ko umukunda kubera ko nyine uba ukiri mushyashya muri relationship. Uburambe rero buvuga hano ni uburambe mu rukundo, kuba umusore atarigeze ateretaho mbere cyangwa se ajya mu rukundo na rimwe. Bishobora rero gutuma yumva agize ubwoba, akajya yibaza ati ese bimera bite, ese ibi ngibi rero birashobora gutuma umusore ashobora kugira ubwoba nanone bitewe n'ibihuha yagize yumva mu rukundo, bikarushaho kumutera ubwoba cyane. Hari ibihuha rero waragiye wumva mu rukundo ari bugitereta bwa mbere ukagira ubwoba bwo kuba watereta umukobwa se cyangwa kuba wabwira umukobwa ko umukunda mu by'ukuri kandi koko umukunda. Mu gihe rero ufite ikibazo cyo gutinya gutereta kubera impamvu imwe muri izo ngizo maze kukubwira hejuru, ugomba kumenya ko ibi bisanzwe rwose, si wowe wenyine bibaho. Niba utinya gutereta kubera gutinya indobo, ntabwo ari ubugwari, oya ntabwo ari uburwari rwose, nta nubwo ari ikintu kibi. Abantu benshi bibabaho cyane pe, bibaho cyane wikumva ko ari wowe wenyine. Ubwo nanone rero icyo wamenya nuko indobo ari ikintu gisanzwe, ntabwo guterwa indobo bisobanuye ko ibintu bikurangiranye. Reka ibi ngibi bari gutera bikarangira aho ngaho. Ikindi kandi mu gihe cyose wumva ugifite ubwoba, si byiza kwihatira gukora ibintu bitakurimo kubera ikigari cy'inshuti zawe. Ntabwo ni ngombwa uzateretse umukobwa abantu bakubwira ngo muterete mute, oya, kuko ubona zose zifite abakunzi. Ushobora kubona inshuti zawe zose zifite abakunzi, akaba ariyo mpamvu bikagutera depression cyangwa se bigatuma ugira pressure yo kubwira umukobwa ko umukunda kandi mu by'ukuri uwo mukobwa ntabwo aragize igihe cyo kwiyumvamo, cyangwa se gutinya ko bazaguserereza cyane cyane wenda nk'abana b'adolescents muri gukura wumva ukuntu muserezanya. Ahubwo ni byiza ko ubanza kwitegura ukamenya uko uzabyitwaramo nuko uziyakira mu gihe utewe indobo, aho guhubukira kujya gutereta utiteguye ikizaba nyuma. Menya neza ko iyo ugiye gutereta umukobwa cyangwa se ugiye gusaba urukundo, ntabwo igihe cyose wemererwa yego, ntabwo igihe cyose basubiza yego, oya. Ibyo ngibyo ni ibintu ugomba kugenda wizeye neza ko ashobora kukubwira oya akakubwira yego. Yakubwiye yego ni sawa kuko nicyo ukeneye, ariko yakubwiye oya, iyo wabipanze ntabwo bikugiraho ingaruka cyane cyangwa se ngo bikubabaze birenze uko ibitekerezo byawe. Ndagushimiye cyane rero niba twatangiranye iyi video, mubwira ngo warakoze cyane gukora subscribe. Imana iguhe umugisha, ndetse niba utarayikora nawe nagushishikariza kandi subscribe. Igitekerezo cyawe ni ingenzi kuri twebwe, watwandikira muri comment ndetse ukatubwira n'icyo twagarukaho cyangwa se n'icyo twakubwira mu rukundo. Niba hari ikindi wifuza kutubwira, niba hari namugisha, kutwandikire muri comment kugira ngo tujye tubana hano umunsi ku wundi. Imana iguhe umugisha rero, nakagaruka mujye urukundo rwiza. Kandi basore banjye ntimugatinye gutereta kuko nta musore ugira ubwoba bwo gutereta.